Ese hari ikintu gishobora kuba kibi kurusha urupfu? Ese hari igihe umunyabyaha cyangwa imfungwa ishobora guhitamo igihano cy'urupfu? Icyo wamenya nuko kuri iyi si hari gereza mbi cyane ku buryo abazifungiyemo bashobora ubwabo kwisabira igihano cy'urupfu aho kugira ngo bakomeze kuzifungirwamo. Zimwe muri gereza ziberamo ibintu bitajya bivugwa ku buryo ubimenye wakumva uzinutswe kuzagira icyatuma ugira aho uhurira no gufungwa. Muri iyi video tugiye kugaruka kuri gereza 9 za mbere mbi ku isi, tukwereke n'ibiziberamo biteye ubwoba. Mbere yuko dukomeza reka nkwibutse ko iyi ari top 250 channel, ngusaba gukora subscribe, like, share na comment ku ma video yose dushyiraho. Ku mwanya wa 9 turasanga gereza yitwa Black Dolphin Prison. Iyi gereza iherereye mu gihugu cy'Uburusiya. Iyo ugerageje kubaza umurusiya wese hakubwira ko gereza zose zo mu Burusiya ziteye ubwoba, ariko iyi Black Dolphin Prison iteye ubwoba kurushaho, binajyanye n'uburyo irindirwa umutekano bigoye ko wayitoroka. Iyi gereza iherereye ku mupaka w'iki gihugu na Kazakhstan, ikaba imwe muri gereza zikuze mu Burusiya, ikaba yarakuye izina ryayo ku kibumbano cy'ifi kiri imbere y'inzu y'aho iyi gereza yubatse. Black Dolphin ni gereza izwiho kudatanga ubwinyagamburiro ku mfungwa, ndetse uburyo bumwe rukumbi bwo kuyitoroka ni ugupfa. Gupfa ni icyifuzo rusange ku mbohe zose ziyifungiwemo, kuko hazanwa gusa imbohe zakatiwe igifungo cya burundu. Ifungiwemo imbohe zigera kuri 700 zose hamwe zifungiwe ibyaha 3500 by'ubwicanyi. Bivuze ngo uzigabanyije ku buryo bungana buri mfungwa iba yarisha abantu 5. Gusa nanone icyaha cyo kwica cyonyine si cyo cyaha gikomeye gusa muri Black Dolphin. Hari abo usanga bazira kwica abantu bakabarya, ubu usanga bameze nk'inyamaswa, usangamo ibyihebe byo mu rwego rwo hejuru, n'abandi usanga barafungiwe guhotera utwana duto bakadusambanya mu buryo buteye ubwoba. Muri iyi gereza imfungwa ebyiri ziba zigomba kubana mu kumba gato ka metero 3 kuri 3, kaba gafungishijwe inzugi 3 z'ibyuma, kandi utu twumba tuba turinzwe n'abacungagereza amasaha 24 ku yandi, aho bagenzura buri minota 15. Iyo imfungwa isohowe mu kumba kayo, wenda hari aho bayijyanye barabanza bakayipfuka amaso, amaboko bakayazikira inyuma, ndetse ntibishoboka kugenda yemye, igenda yunamishijwe kubera ibipfutse amaso ntishobora no kureba ibiri hanze na gatoya. Gereza ya Black Dolphin nta hantu ho kwidagadurira igira cyangwa se amakantine yo kuguriramo icyo kurya ku bafite amafaranga nk'uko mu zindi gereza biba bimeze. Imfungwa ziba zigomba kurya gusa umugati n'agasosi k'amazi, nabyo bakabirira muri twa tumba duto bararamo. Gereza iramutse ari ikuzimu, Black Dolphin yaba ari umukandida mwiza. Ku mwanya wa 8 turasanga yitwa de Barrios. Mu gihugu cya mbere gito kandi gituwe muri Amerika yo hagati, El Salvador, niho gereza ya de iherereye, gereza ya mbere mbi muri iki gihugu. Impamvu ituma iyi gereza iba mbi cyane nuko ifungiwemo genge ebyiri cyangwa se udutsiko tubiri tw'amabandi ya mbere ku isi. Hari akitwa MS-13 na Barrios 18 gang. Gufungirwa muri gereza utari umunyamuryango w'imwe muri izi genge ni ikibazo gikomeye cyane, kuko urupfu ruza nta nteguza. Ibi byatumye guhera mu mwaka wa 2004 kugeza mu wa 2015 hari harafashwe umwanzuro wo gufungiramo gusa imfungwa ziturutse muri utu dutsiko tubiri gusa. Gusa nanone kubarizwa muri imwe muri izi genge ntibihagije, kubera ko n'imibereho yo muri gereza ubwayo yakwiyicira. Ahangaha usanga niba uri imbohe kugira ngo ubone icyo kurya cyangwa aho kurambika umusaya, uba ugomba kubirwanira ku rwego ushobora no kubipfiramo. Gereza ya de ni imwe muri gereza zitagendera ku mategeko, ikaberamo urugomo rukabije bituma n'abarinzi bayo batinya kwinjira aho imbohe ziba. Ibi bigatuma imiyoborere yose y'imbere aho imfungwa ziba iba iri mu maboko y'izi genge ebyiri. Ku mwanya wa 7 turasanga yitwa Petak Island Prison. Gereza ya Petak Island ni gereza iherereye mu gihugu cy'Uburusiya, nanone ikaba izwi cyane nka Alcatraz y'Abarusiya ku mpamvu z'uko itinyitse, ikaba ifatwa nk'ukuzimu kwa nyuma ku butaka bw'Abarusiya. Iherereye hagati mu mazi y'ikiyaga cya Nosovero, agace kitaruye utundi dutuwe. Iyi gereza yibereye ku karwa gato, ifungiwemo imbohe 193 zose zakatiwe igifungo cya burundu. Gereza ya Petak Island ifungiwemo imbohe mbi kuruta izindi zibaho. Imbohe zitajya ziryama kuko iteka zihora zishaka ikintu cyose cyazifasha gutoroka.
zihora zifungiye mu twumba duto cyane aho imbohe ebyiri zihabwa kamwe zigafungirwamo amasaha 23 ku munsi. Ahangaha nanone gutoroka ni inzozi udashobora gukabya kubera ko imbohe zitemerewe gusohoka mu twumba twazo ku mpamvu iyo ari yo yose. Bahabwa akaruhuko k'isaha imwe gusa yo gusohoka muri utwo twumba, kandi nabwo bashyirwa ahantu mu tundi tuzu duto natwo turinzwe cyane. Ikintu rero gituma iyi gereza iba mbi cyane kurusha Black Dolphin twabonye ku mwanya wa 9 nuko yo nta mazi imbohe zishobora kubona, yaba yo mu rwogero no mu bwiherero. Usanga byose ari ikibazo. Gahunda zose imbohe zizikorera mu byumba ziraramo kuko nta mpamvu nimwe watanga yatuma bagusohoramo. Ikindi kintu gituma gutoroka ahantu bisa nk'ibidashoboka nuko iyi gereza iri hagati mu kiyaga gifite amazi akonja cyane ku buryo wihaye gutoroka ukoresheje uburyo bwo koga amazi yahita kwicira ubwayo. Ku mwanya wa 6 turasanga yitwa Bangkwang Prison iherereye Bangkok mu gihugu cya Thailand. Bangkwang Prison ni imwe muri gereza mbi zibaho ku isi. Impamvu yihariye ituma iba mbi cyane ni ubwinshi bw'abayifungiwemo, aho usanga n'ubwiherero bubona umugabo bugasiba undi, n'ibindi bintu nkenerwa by'ibanze ni bike cyane ugereranyije n'abahafungiwe. Abenshi mu bafungirwa usanga bazira ibyaha biremereye nko gukoresha no gucuruza ibiyobyabwenge, ibyaha usanga bihanishwa igihano cy'urupfu. Rimwe na rimwe hari ubwo wisanga muri iyi gereza ushinjwa ibyaha bidasobanutse nko gusoma igitabo kitemewe, kwicara muri nk'agatsiko k'abantu 5, kurya umugati wa sandwich n'ibindi. Bishobora kuguha itike yihuse ikujyana muri gereza ya Bangkwang. Ubuzima bwo muri iyi gereza burengeje kuba bubi ku mfungwa, aho amezi 3 ya mbere yo gufungwa imbohe yamara yambaye iminyururu buri hantu hose igiye. Iyi ni imwe muri gereza aho imbohe zigaburirwa nabi cyane, ndetse no kubona amazi yo kunywa bisa nk'ibidashoboka kuko abona ufite agatuza gusa. Ku mwanya wa 5 turasanga yitwa Kamiti Maximum Security Prison. Iyi ni gereza iherereye mu gihugu cya Kenya. Ikigira mbi kurusha izindi nuko ifungirwamo abanyabyaha ruharwa kurenza abandi. Kamiti yubatswe n'abakoloni b'Abongereza mu mwaka wa 1954, aho yafungirwagamo abatumva cyangwa ngo bubahirize amatware ya gikoloni. Uyu munsi nubwo abakoloni batagihari, iyi gereza iracyakoreshwa mu buryo busa nk'ubw'icyo gihe, ndetse benshi bayifungiwemo bakemeza ko iyi gereza yabaye mbi kurenza uko yari iri mu gihe cy'abakoloni. Ni imwe muri gereza zifungiwemo imbohe nyinshi kuko ubusanzwe igenewe gucumbikira imbohe 200, ariko kuri ubu ikaba ifungiwemo abarenga 3000. Ku rundi ruhande usanga ubwinshi bw'izi mbohe biziviramo kwanduzanya indwara nka sida, iz'ubuhumekero n'izindi nyinshi. Ubu bwinshi kandi ahanini usanga buturuka kuri ruswa n'akarengane biba bivuze ubuhuha mu butabera, kubera ko gereza usanga ari cyo kibuga cyiza abanyapolitike bakiniramo amakarita yabo. Usanga fraude ziri ku kigero cyo hejuru cyane mu gutumiza amatelefone akinjizwa muri izi gereza. Usanga hafungiwemo n'abandi bantu benshi baciriritse kandi batanize, ugasanga ahanini bakandamizwa n'abakomeye bazifungiwemo. Ku mwanya wa 4 turasanga Gurdani Prison yo mu gihugu cya Georgia. Akenshi humvikana amajwi y'abayobozi bavuga ko iyi gereza ari nziza cyane nta kibazo cyayo, ndetse bakavuga ko ihohoterwa ryaberagamo mbere ryahagaritswe, ariko nyine ibi ntibikuraho ibigwi by'ububi bwayo. Mu mwaka wa 2012 hasohotse video iteye ubwoba cyane yafashwe n'umugabo w'imyaka 35 wahoze ari umucungagereza hano muri Gurdani Prison. Iyi video yerekanaga imihangayiko n'uburibwe bukabije imbohe zanyuzwagamo n'abacungagereza bagenzi be. Nubwo iyi video bitemewe ko tuyibereka hano, ariko turagerageza kubabwira muri make ibyo bagiye bakorera imbohe mu gihe cy'imyaka myinshi. Buri joro bafataga imbohe runaka ntacyo bagendeyeho, bakayikorera urugomo rukabije cyane, bakayikubita bakayivunagura amagufa, hakaba n'igihe bayitwitse, byose bigakorwa n'abacungagereza ubwabo. Byabaga ari ihohoterwa ryo ku rwego rwo hejuru cyane mu kinyejana cya 21. Umwe mu bahafungiwe yigeze gutanga ubuhamya agira ati, bamvunaguye intoki zose, impanga barayimena, amagufa yose yo mu maguru barayavunagura, iminwa, amazuru n'amenyo barakura sinakubwira. Undi nawe yagize ati, mfite imyaka 43 ariko ngaragara nk'umusaza w'imyaka 80. Hari nubwo mba ndi kugenda nkagwa bitewe n'intege nkeya, byose byatewe n'ibyo nahuriye muri iyi gereza ya Gurdani. Gusa nyine abayobozi bavuga ko ubu bitakihaba, ariko nanone benshi bakabikemanga. Ku mwanya wa 3 turasanga yitwa Mendoza Prison iherereye mu gihugu cya Argentine.
Imbohe 90 za mbere ziteye ubwoba muri Argentine zifungiye muri Pavilion 5, kamwe mu duce tugize gereza ya Mendoza. Aka gace gateye ubwoba cyane ku rwego nta mucungagereza ushobora guhirahira yinjiramo, ndetse n'ibyo kurya bizanirwa izo mbohe binyuzwa mu kenge gato cyane k'umuryango. Kimwe nk'izindi nyinshi, iyi gereza nayo ifite ubucucike bwinshi cyane, aho ahantu n'ibintu byagenewe imbohe 600, aha babikoresha ari imbohe 1600. Nta buryamo iyi gereza ifite. Imbohe zirara hasi kuri sima, aho nyine zinakorerwa ihohoterwa ry'indengakamere. Ku rundi ruhande, ubwiherero ni buke hafi ya ntabwo, aho imbohe ziherera mu mashashi ndetse zikihagarika mu macupa. Uwitwa Maître Sofole wavuga ko iyi imbohe igerageje gusaba imibereho itandukanye icecekeshwa. Ibyo kurya bihabwa imbohe muri gereza ya Mendoza biba ari bibi kandi ari bike cyane, ku buryo abadafite imbaraga zo kubirwanira inzara ibica kugeza igihe bapfiriye. Hanyuma muri raporo abayobozi ba gereza bakavuga ko ari impfu zitunguranye. Ku mwanya wa kabiri turasanga iyitwa Diyarbakir Prison yo mu gihugu cya Turukiya. Mu myaka y'1980 na za 90, gereza ya Diyarbakir yafatwaga nk'umurwa wo gupfiramo urw'agashinyaguro muri Turukiya yose, aho abagabo n'abagore b'abakurudishi bakorerwaga ihohoterwa rihambaye cyane, ndetse icyo gihe yafatwaga nka gereza ya mbere mbi ku isi. Kuri ubu nyine ikaba iri ku mwanya wa kabiri. Gusa n'ubundi nta kigeze gihinduka, ahubwo wanavuga ko ibintu byabaye bibi cyane kurushaho, kuko noneho bigeze ku rwego ifungirwamo n'abana bato, ndetse imbohe zigakorerwa ihohoterwa ryo ku mubiri n'iryo mu mutwe mu buryo bweruye. Akenshi usanga imbohe zikubitwa cyane, zikagaburirwa imyanda ku ngufu, zigakubitishwa amashanyarazi n'ibindi. Iryo rikaba ihohoterwa ryo ku mubiri. Naho ihohoterwa ryo mu mutwe bakorerwa, akenshi babategeka gusuhuza no gutanga icyubahiro ku mbwa z'abayobozi ba gereza, bakabategeka kwigera imigozi yo guhotorerwamo ndetse no kwiyuhagira umwanda wo mu bwiherero. Kugira ngo nabyemere neza, rimwe na rimwe imbohe zijya zikora imyigaragambyo itunguranye, bagakubitwa abandi bakicwa. Hari imbohe igeze kwitwikira hirara ngaho kugira ngo ifatwe n'abacungagereza. Ku mwanya wa mbere turasanga Cap 22 yo muri Korea y'Amajyaruguru. Cap 22 ntago ari gereza imwe gutyo gusa, ahubwo ni gereza nyinshi z'ubwoko bumwe zitwa ko, zose hamwe zikaba zicumbikiye imbohe 200,000, ndetse zikaba ziri mu bice byose bigize Korea ya ruguru. Bake cyane nibo bashoboye kurokoka iyi gereza mu bihe by'icuraburindi ku Bayahudi. Inzara muri Cap 22 ntago ari agashya, ahubwo ni ukuri kwa buri imbohe. Ibigori n'amashu nabyo bike, niyo ndyo ya buri munsi y'imbohe idashobora guhinduka n'umunsi n'umwe. Kugira ngo ziticwa n'inzara, imbohe zirwanaho zikarya imbeba n'utundi dusimba duto tuba ducaracara muri gereza. Kugira ngo byumvikane neza, hagati ya 20 na 25% by'abafungiwe muri izi gereza barapfa buri mwaka. Buri wese muri iyi gereza aba ameze nk'igikinisho cy'umucungagereza. Gutwita muri iyi gereza kirazira cyane, kuko iyo ufashwe bakuzirika ku giti bakagutera ibyuma mu nda, cyangwa se bakakurasa bigakorerwa hanze ya gereza. Reka dusoreze ahangaha iby'amagereza 9 ya mbere mabi ku isi. Iyi ni top 250. Kora subscribe, like, share na comment kuri iki kiganiro. Nge nitwa Joshua Mutuyimana. Ciao ciao.